Yes, reka twongere tubasuhuze mwebwe bakunzi ba Urugero TV. Turagarutse muri cya kiganiro cyacu cya Inshundura Sports Show kabisa. Ni ikiganiro nk'uko mubizi mugezweho nanjye Eric Luni papa kae kuri kamera mba ndi kumwe n'umugabo witwa Arno. Ariko uyu munsi ntago ndi njyenyine nk'uko muri kumbona ndi kumwe n'undi mugabo. Karibu cyane wa mugabo we. Urakoze cyane papa kai. Yes, yes. Urakoze kunyakira kuri channel yanyu yitwa Urugero TV. Yego. By'umwihariko mu kiganiro Inshundura Sports Show. Amazina yawe rero amazina yanjye asanzwe ni Valens Nduwayo ariko nk'aba sportifu benshi banzi ku izina rya Vava niryo zina rikoreshwa cyane. Yego. Yo. Abantu benshi se ko bazi ko umuntu witwa Vava aba ari umukobwa wowe ngo bimeze bite? Rero amazina yarivanze ntabwo bikiri ngombwa ko izina riba ari ry'icyiciro kimwe. Amazina yarivanze ariko urumva Vava ryavuye kuri Valens, kuba nitwa Valens bakanyita Vava ndumva naho byaturutse. Ubwo mbese wako kazina karagukorera donc karakubakiye? Ok, ntabwo navuga ko aranyubake ariko niryo nyine ryazamutse cyane riba nk'aho ari ryo rikoreshwa cyane, kuko Valens ishobora no kuri no kubaza umuntu ko nitwa amazina yombi ntayamenya, ariko iryo niryo rikora cyane. Ok, so turakwakiriye rero mu kiganiro cyacu cya Inshundura Sports Show hano ku Rugero TV, aho buri gihe dusaba abafana bacu cyangwa abakunzi bacu kudushyigikira bakora subscribe, bakora share, like and comment kugira ngo YouTube yacu ari nayo yabo izamuke kabisa, ibintu bigende biba uburyohe. So feel free, tugiye kuganira football hano n'urugo rw'imikino. Yego, ugiye kutuganiriza rero. Yego, ubusanzwe se uri umufana w'iyi kipe? Ubusanzwe njye ndi umufana wa Mukura, ntabwo mbihisha. Hari ukuntu bamwe nyine ashobora nko kujya kuri kamera akavuga ntabwo mvuga ekipe mfana, njye ndi umufana wa Mukura ubyishimira, ubikunda, uri proud yabyo. Nta hantu nagenda ngo mvuge ngo ndabihisha, ndabikunda, yikunda cyane. Ariko uri umusportif? Ya, noneho by'umwihariko nkaba umusportif muri rusange, ekipe zose nkaba nazigeramo. Ntabwo uri wa muntu w'umuheza nguni ugenda akihisha inyuma y'ikipe izindi akabaga nta kinya? Oya, wenda byo nanone ariko birashoboka. Burya uko byagenda kose, niba ari ama ekipe 16 harimo ekipe ushobora kuba udahuza nayo, ku buryo cyo ushobora yo kwicara ukajya ushyiramo utuntu ushyiramo utuntu gutya, ku buryo nyine abantu bavuga ati uyu muntu yangiye ekipe, ntabwo byabona. So rero turaganira kuri football muri rusange, dufashe nubwo wikundira Mukura ariko uri umusportifu uratuganiriza. Ariko wenda na Mukura turaza kumenya amakuru yayo, kubera ko tugiye kuganira ku makipe yo mu Rwanda muri rusange akina shampiyona. Ariko urabanza utubwire wenda urugendo rwaho gatoya nk'umusportifu. Buriya buri wese aba afite inkuru ye. Donc nk'umu sportif uba ufite ikintu cyatumye donc iza mu mikino, kuko wenda nkanjye nabikunze hejuru ya 2007 gutyo, nibwo nari ngeze mu myaka nyine yo kumva nkunze umupira yo gusobanukirwa neza cyane. So rero Vava, wowe kugira ngo ukunde football byaje bite? Nk'abandi bana bose kamemu mukura ugenda hari umukino runaka ukina muri primaire ukazamuka muri secondaire, njye nakuze nkina football. Nkura nkina football ndazamuka nk'abandi bana bose ku muhanda dukina karere, ngira amahirwe yo guturira ikibuga nzamuka nkina balo, ya mikino ya interscolaire ndayakina, bigeraho wenda n'umurenge Kagame Cup nagize amahirwe yo gukina umurenge w'iwacu. So ndazamuka, navuga ko nanagerageje noneho kuba nakwiyumvamo ko nshobora gukina bya kinyamwuga, ariko bibamo izindi nzira nyinshi cyane. So magui ntabwo navuga ko ari magui, kuko nari naragera kuri level yo kuba nageraho menya izo kata zose, ariko nararebaga hari ukuntu ugenda gutya. Niba muri gukora imyitozo muri abana 30 ukareba level iriho n'iy'abandi bariho, cyangwa ukareba depanse zizagenda kugira ngo ugere kuri tere ube umukinnyi, ukavuga ok reka ndekere. So birarangira, ariko noneho gukina byanze naravuze ok ngiye kuba umufana, mpitamo ekipe nzafana. So ubwo birakomeza, nza kugira amahirwe noneho rero yo kugera, urumva ntabwo tuba twaravuye i Kigali Kamembe.
nani ngiye kukubaza ahubwo kugira ngo ukunde mukura wakuriye mu majyepfo se bimeze gute kugira ngo unde mukura rero ntabwo nakuriye mu majyepfo nje ndakuriye mu burengerazuba yego vuka hakurya iwacu aho ngaho so nakuriye mu burengerazuba ariko naje kuza Butare 2013 ubwo ngeze I Butare rero noneho kuko nari nturiye aho mukura iri mbasha kugera ku kibuga mbasha kubana nabo mbasha kubabona mbasha nyine kubona ekipe nabyutse mu gitondo ngenda ndeba imyitozo na nimugoroba muri kaitse gutyo ri gukatara kwitabura guhura n'abakinnyi ntangira kuba aribo niyumva mu cyane kuko nibo bantu nari mbonye vava uri kutuyobya iyo myaka uri kuvuga wari umuntu mukuru ahubwo wasanga ariko hakundi umuntu wayifanira APR cyangwa Rayoni akishye inyuma ya mukura kugira ngo kubera ko yaje muri uyu mwuga cyangwa kubera ko ari muri ubusesenguzi abantu batamubona nk'umuntu uri bias donc wabugamye nabwo navuga ngo mbere yaho hari urumva nduwo mu burengerazo akamemo hari espoir niyo ekipe nanone nk'umuntu w'icyabugo nabaga mvuga niyo mbogamiyeho niyo mfana kamemo ariko nayo nubwo navuga ngo niyi wacu ariko nayo yari iri kure ariko nkumva ko ya spirit home spirit indimo nkumva na espoir nafana ariko nza kubona none ekipe ya nyayo yo gufana n'umutima wanjye wose noneho nanasobanukiwe n'ibyo ari byo ndajya ku kibuga ndabonana n'abantu ndaganira n'abantu so mfana mukura cyangwa baragutamitse wa mugabo we oya ntawa ntamitse ni ibintu nijyanyemo njye ubwanjye ntawa ntamitse ntawa ntumiye njye ubwanjye nabyijyanyemo yego birangira ukunze nkunze mukura ni agakise katumye donc kabaye nk'imbarutso yo gukunda ikipe ya mukura Victory Sport yo mu majyepfo urumva umuntu aba yarakuze n'ubundi akurikira wenda imbuga z'imikino yego yego ibiganiro bya siporo byumva n'urubuga rw'imikino rwa radio Rwanda kuko ntekereza ko ariyo radio yageraga iwacu radio yageraga iwacu wenda n'izindi zagiye zigenda zihajya ariko nka 90% twese tuba twarakuze twumva radio Rwanda noneho ukagenda ubaransa hari ukuntu burangiye ngira defo ikintu gihuriweho n'abantu benshi ntabwo ntabwo ukunda inzira y'igihururu wapi ikintu niba ikintu gihuriweho n'abantu benshi ntabwo njye nkikunda so nkumva mukura nkakurikirana ibyayo amateka nkumva ndayikunze byaje kuba byiza noneho ngeze ahantu noneho njye ubwanjye noneho mbabona ndabyutse ngiye ku myitozo ntababonye yohana ka kantu bavugaga ngo mukura ikina neza iratambaza umupira igira gute ndavuga noneho ahangaha niho hanjye niho ngomba kuba ndi yes wari ukitubwira rero ibintu byatumye donc ubu umufana ubu umukunzi wa mukura Victory Sport so urumva nyine nakubwiye kwa kuntu kujyayo wabonanye n'abakinnyi waganiriye n'abantu bari aho buri umuntu ugira amahirwe yo kugera ku myitozo yego aganira n'abantu agira amahirwe yo kubonana n'abantu bakuriye muri ekipe babasaza cyangwa se n'umwana wenda umwana w'imyaka 15 wagize imyaka 6 ajya ku kibuga cy'imyitozo cya ekipe burya abayizi neza cyane noneho ba bana mwaganira noneho nawe bikarangira ukunze ekipe nuko njye nisanze nkunda mukura ndetse cyane nisanga mbega ndi umufana wa mukuru utavanziye apana kwa kuntu tuvuga ngo twavanze ngo burya ngo umufana wa mukura ngo abafana reyo ngo umufana wa mukura ngo hari ukuntu abafana ngo iyo statement irahari ivuga ko nyine kubera ko mukura na Rayoni zituranye hariya mu majyepfo benshi barakubwira bati umuntu uzakubwira ngo akunda mukura burya na Rayoni uzahita ukara so rero njye si uko biratandukanye wowe umutima wawe ni umukara n'umuhondo so urakoze cyane kutubwira donc inkuru yawe ko byatangiye kugira ngo ube umusportif ntekereza ko ariho byatangiriye so tugiye rero gukomeza tureba hano dukunda kwiganirira kuri football y'u Rwanda of course nibyo hanze turabiganira ariko mu Rwanda dushaka natwe kuzamura ibyacu bibanze bitera imbere yego tugiye kureba tugiye gusesengura amakipe yacu ari kwiyubaka gute kugira ngo donc ligue yacu natwe izamuke tugiye kuba tureba uko amakipe ari kugenda yitegura wenda turaza guhera ku makipe yazamutse uburyo umuntu ahera ku yazamutse kuko andi still ari mu cyiciro cya mbere yego uyu mwaka hazamutse ikipe ya Vision n'ikipe ya Rutsiro Rutsiro buriya
nanjye buriya mba nyiryamye kuko ahantu mvuka akarere kanjye mvukamo kegeranye na Rutsiro urumva hariya mukebera kabisa najyaga njyayo ngiye gusenga hari Kongo niri n'abantu banjye kabisa so ayo makipe abiri yazamutse wowe nk'umusportif ukurikirana football buri munsi donc uhorana amakuru hari amakuru ufite ubona yiteguye ati ayo makipe urakoze kuri Rutsiro urakoze cyane buriya biragoye cyane ko ano ma ekipe twita ko ari mato n'amakuru yayo bari makeya by'umwihariko noneho amakipe yo mu ntara amakuru yo kuyabona biba bigoye bashyiraho ko ibivuye mu cyiciro cya kabiri nta muntu usanzwe yikurikirana irazamutse nta muntu yikurikirana wenda ni ekipe nini zikoresha social media nk'uko Rutsiro ushobora kujya nko kuri Instagram page yabo ugasanga wenda bashobora gupostinga nko muri 2019 cyangwa nta niyo bafite sibyo so amakuru yazo rero abagoye ariko ekipe ya Rutsiro yazamuwe n'umutoza Gatera Musa n'umutoza umenyereye shampiyona uribuka neza ko yagiye kuzamura ekipe yagiye ariyo tageki kandi yanayigezeho ego noneho nk'umutoza umenyereye shampiyona uzikata zose uzi uburyo ki Gatera n'umutoza bashimira azi no gufata abakiri sibyo uramwibuka muri Espoir yavuyeyo aza muri Gorilla ava muri Gorilla ajya muri Rutsiro agiye kwizamura nta makuru menshi rero dufite cyakora amakuru ahari ku munsi w'ejo nibwo uwitwa Kawunga rewa uramuzi warumbaza iminsi myinshi muri Sunrise nyuma y'uko Sunrise imanutse nk'umuntu mukuru umenyereye shampiyona ntago yari kumanukana nabo ejo nibwo yateretseho amasezerano y'imyaka confirmed or rumors confirmed ntago ari rumors niwe mukinyi biri confirmed ushobora kumenya ko yagiyeyo ubwo abandi nizakata za Gatera wenda aragenda ahantu runaka yikureye umukinyi tuzabone wenda bari gukina ariko ubundi nta yandi makuru muri Rutsiro rwose twikomereza kuri vision vision rero vision ni ekipe nayo yari imaze imyaka myinshi mu cyiciro cya kabiri baragerageza bosi wayo birungi bosi baragerageza ukabona barakora cyane bagashyiramo imbaraga ariko rimwe na rimwe bakakubwira ngo vision ntabwo ishaka kuzamuka bakubwira ngo vision nta gahunda yo kuzamuka ifite niyo yagera kuri finali ishobora nko kugurisha umukino yego kuko ndabyibuka hari igihe ndumva ni amagaje yazamutse hajemo kata gutyo igihe cy'amagaje azamuka hajemo kata gutyo barabitekinika vision kandi yashoboraga n'icyo gihe kuba ari yanazamuka ariko bavugaga ko idashobora kuzamuka rero umuherwe Birungi aravuga ati noneho nangireka nze nigaragaze yarabikoze arabikora ndetse neza cyane Birungi afite akunyu se nawe yari amafaranga yari kirimo amafaranga arayafite ariko noneho yarayafite yo mu cyiciro cya kabiri ariko turaje noneho turebe mu cyiciro cya mbere ho urabona biba byamaze kugera ku yindi level biba byamaze kuzamuka ese vava bisobanuye iki kuba abantu ku giti cyabo bari kugenda bazana amakipe mu cyiciro cya mbere kuko uravuga uwo Birunge uzamukanye ikipe ya Vision mu cyiciro cya mbere hari ba Kenis basanzwe bahaji ugashyiraho ba Sina Gerard bakiri mu byiciro bya gatatu bari kugenda bazana amakipe mu cyiciro cya kabiri ndetse n'icya mbere ibyo bintu bisobanuye kuri football nyarwanda uko byose kose ni ibintu byiza cyane twebwe hano twari twaramenyereye ekipe z'uturere Rutsiro Amagaju ni Nyamagabe i Musanze Bugesera Sunrise ni Nyagatare Muhazi ni Rwamagana gutyo gutyo ugasanga nyine ni ama ekipe y'uture so none nk'iyo ha management izayo ziragorana nk'ubu ngubu urareba nk'urugero rwa Bugesera mu gihe cyashize turategereza ngo budget ya kare izasohoka ryari amezi atandatu arifata akikubita urumva ekipe idahemba kubera iki bajeti ya karere ngo yajemo ibibazo cyangwa se mu karere hari ibindi bintu byihutirwa byaje noneho amafaranga yaragenewe ekipe barayabroka kugira ngo abanze akemure ibyo ngibyo noneho rero niba ekipe ari y'umuntu ku giti cye we azi uburyo ki yabikozemo afite plan ekipe yayizamuye yayigeneye bajeti ingana gutya nta yindi mishinga yo ku ruhande ari buze gutwaramo njye ku bwanjye bibaye byiza hakaboneka benshi ariko bafite amafaranga menshi apana kuzana ekipe nanone
Ejo kaza ngo ndayikura mu cyaro cyandayikuramo byagenze gutya amafaranga arakiranye nabyo ntabwo byari byiza twabatije abajyabaye yego so nkuko twari duhe tukiri kuri vision vision yarazamutse nibyo n'umukire wayo birungi bazanye umutoza w'umwongereza wigeze gutoza ho etenseri umwongereza ubu n'umwongereza ugiye gutoza vision bari no kumwe ndetse abakinnyi bazamukanye ndumva amazina ntago ari witeze neza ariko harimo hafi batandatu bamaze kugira gute bamaze gutandukana yego umutebira shidura muzi niwe watsinze ibitego byinshi niwe watsinze ibitego byinshi muri deuxième division ariko ya discipline yiwe yo kuva na kera yego ubu gutya ntawuhari kandi ekipe ya vizi iri mu myitozo noneho uriya mutoza w'umwongereza yamutojeho muri etenseri bivuze ngo hari ukuntu amuziho mutebiwe ndashobora no kugenda ntanagaruke so rero vizio nayo nta kidasanzwe gihari abakinnyi ni ba bandi nta makuru wenda y'abashya bari gusinya ariko hari akantu kariyo nuko hari amafaranga ya rekirituma ntarengwa ari gutangwa n'umushahara ntarengwa wenda ibyo ngibyo ntago twahita dupresiza ngo tuyavuge ariko aravuga bava niba hari amakuru ufite ari icyumvirizo wateye ni ukuvuga vizio nk'ikipe ikizamuka rero by'umwihariko y'umuntu ku giti cye nta mafaranga menshi afite pe arayafite ahagije ku giti cye ariko nanone iyo byageze muri ekipe biba bikonsoma cyane amakuru agenda rero acaracara avuga ko ku munyarwanda ari rekirituma y'ibihumbi 500 rekirituma y'ibihumbi 500 warangiza ukaza umushahara ubwo ni hagati y'ijana na 350 ku munyamahanga rekirituma ni miliyoni ukabasinyira imyaka ibiri ubwo nawe urumva urwego rw'abakinnyi bagiye kuba bafite uko rumeze izo kipe ziri kurokirita gutyo zatanga siranse ko zizaresista cyangwa ni bya bindi bagiye kuza bakajya bitangira 6-6 kuri buri kipe kakaba karabaye resistance yo kubwanjye nkurikije ibyo bintu ndi kumva navuga ko ntayo niba ekipe iri kwitegura gutyo ariyo myiteguro ifite kuma ekipe noneho tuvuga manini cyangwa ari muri middle class twavuga ko iyo hari urwego ariho twavuga ko nta mpinduka bazanye nta challenge bazaduha nk'ubu ngubu bwashize twagize amahirwe tubona amagaju meza amagaju buriya arazamutse bakoze ibintu byiza pe byiza ndetse cyane ariko noneho izizamutse uyu mwaka ntabwo twavuga ngo hari ikintu kidasanzwe bagiye kuduha uvuze ku magaju mpita ntekereza nta makuru turi kumenya ya za marine izi za muhazi ayo makipe yose yo hagati na hagati ndagira ngo niba hari amakuru ufite udusangize ko tutari kuyabona kandi shampiyona isigaje igihe gito ndumva ni kuri 18 bivuze twamaze kugera ku itariki 22 bivuze nta kwezi kuri ukwezi kwamaze kuva hino kaba ari byumweru bitatu ya ni byumweru bitatu o kontrere epi yari muri sekafa iri gukina imikino ikomeye yo iri mu myiteguro rayone nayo ifite match amekani uyu munsi wenda izi ekipe ndumva gasogi na muhazi nazo zifite match amekani uyu munsi uyu munsi ndetse nejo bundi ndumva gasogi sinibuka ariko nayo yakinye indi match amekani gasogi nayo urebye ibirimo neza kuko nabo bari gukora imyitozo ikakaye cyane ariko Etenseri nayo iracecetse ku buryo ki ndumva icyo bakoze bazanye umutoza mushyashya w'umurundi witwa Mayiro ubwo wa musaza wabo bamwegejeyo nyuma yo kwitangira ekipe urabizi ibintu aba yayikoreye yayifata mbega nka ekipe ye ubu ngubu bamaze gutandukana bazanye umutoza w'umurundi mukura yawe mukurayo ni ekipe nini ntabwo wajya kuyigereranya n'izo ngizo wenda turaza kuyijyamo marine ngo yabuze abarundi ariko marine nayo nta makuru menshi arimo cyakora amakuru arimo ni uko mukura yatwaye umuzamu wayo wa jarike yamaze kujya yari umuzamu yakuriye muri aperi ajya muri marine nk'ibisanzwe rero ubu yamaze kuvayo deja ni ibintu byiza kuri aba bana kuko urumva iyo uvuye muri aperi ukagira amahirwe ukibonera agakipe kepfo iyo ngiyo mu bigori ariko kakaguha umwanya ugakina iyo wabonye umwanya ukiyereka kuko turavuga uyu kagege tiyote Gilbert Byiringiro ubu ari gukina umupira mwiza muri Tanzania kuri revo y'umukinnyi ariko igihe yari muri aperi atari kubona umwanya byari byagoranye so yari deplashije ajya muri marine fc ubu ngubu ari gukina umukino mwiza
So, uwo jarike rero ni ibintu byiza niba agiye muri mukura. Ariko nanone hasanzwe umukonkira. Hasanzwe umukonkira munini cyane. Garde twavuga munini cyane uretse Pavel nzira wenda. Yego. Uri kutwereka ibintu bitangaje. Ariko ubu ni se bwato niwe nimero ya kabiri hano mu Rwanda. Ari muzima cyane. So rero ubwo twari tukigenda ku maikipe nanze guhita njya mu maikipe ubu ndi champion y'u Rwanda hari ukuntu twayigaburamo nk'ibyiciro nka bingahe hari icyiciro cy'amaikipe nibura atanu yandi kumva byaba ari igiciro bitatu relegation nayo hagati n'arwanira igikombe buriya hari amaikipe iyo tuze kurwanira igikombe hari ukuntu dushyiramo Kiyovu iyo uvuze amakipe arwanira igikombe wumvamo Kiyovu nka ikipe nini mu myaka ibiri ishize yarabikoraga just nawe ubungubu nta nubwo baratangira imyitozo dejo twavugaga yesi Kigali ubwo nayo deje ntabwo tuzi ngo iri hehe ntabwo tuzi niba izabaho ntabwo tuzi niba izakina ntabwo tuzi iki nta makuru yayahari nta mukinnyi n'umwe baragura abahari ntituzi niba bazongererwa amasezerano wenda bagakina rero ukuntu tubigabura njyewe mbifata nk'uko bigaburamo hari icyiciro kirimo APR yego Rayon Kiyovu Polisi Mukura na Yesi Kigali Mukura yawe ihora eh Mukura ibo igomba guhora Mukura rege ihora ibyamye se noneho tutitaye ko Musanze wenda ejo bundi yakoze ibintu bidasanzwe no uyikuyemo yarabaye gatuma ntabwo nubwa mbere ntabwo igomba ari ibyo ngibyo na za espoir zigeze zibikora Ariko mukuri heruka muri Big Four ryari. Ndeje ubuti yari rimbo niyo yabaye ka. Sezishije. Niyo yabaye ka. Urakurikira uri muzima cyane. Urumva se. Tukaza gufata ikindi kiciro none no cyayamaye equipe. Nuko Bugesera ubundi yatengoshye. Yego. Ariko ubundi iyo ufashe Bugesera Musanze Etenseri. Yego. Ndetse tukaba twashyiraho na Gasoki. Buri amarine ibyo yakora byose. Nta kintu kidasanzwe iza gukora kuko n'ubundi tuyisanga iri hejuru y'icumi yego ubwo duhita tubara ya myanya za ekipe uvuye kuri za zindi twabaze APR Rayon Kiyovu Polisi Mukura zikabesha eshatu yego tugafata noneho andi ma ekipe nari muri iyo middle class zikaba icumi noneho tugashyiraho za zindi noneho nazo zijya hehe zijya ku myanya ine izimanuka tukazihorera sibyo noneho ubwo twari warumbaje kuri Marine Marine nayo nta makuru menshi iri gutanga cyakora nari nkuhaye n'umukinnyi wabo w'umuzamu wa mbere wavuye yego wenda Etenseri nayo ntabwo twari tinze kuko nayo nta kintu kidasanzwe kirimo amakipe yo mu burengerazuba iwacu umenya asinziriye kabisa arasinziriye cyane sinzi wenda umwaka uza wa shampiyona uko bizaba bimeze ariko urumva gusinzira nta mugongo biba bigendera no mu ikofi wa muntu we ariko wenda reka twizere ko araza kugenda ajya mu murongo neza ukazatanga akazi ubwo mu makipe yo hagati na hagati tutavuze ni ihe za Muhazi Muhazi ni kwa kundi nk'ubu ngubu Sunrise yaragiye Sunrise yamaze kugenda deja nta nubwo nayo twaba tukinaye bara kuko ntabwo igikanganye nka kera hari Sunrise yazaga amakipe atandatu kabirimo arindwi kabirimo ariko ubu ngubu nayo bisa naho yamaze gushiramo so rero ama ekipe twavuga ngo arema makuru cyangwa se atanga amakuru niyo twibandaho cyane reka abari naho twiyizira tuze kuri aya makipe guturuka kuri gatanu kumanuka ya gatanu kumanuka wenda mukura yo wayivuzeho turaza tuvuge kuri AS Kigali tuvuge Kiyovu tuvuge Polisi AS Kigali Rayon na Epi okay mwayo ba ekipe rero harimo ama ekipe tutaratinda kugeza aka kanya AS Kigali nacyo kuyivuga AS Kigali nta kirimo nta makuru AS Kigali ifite Kiyovu yo ntabwo twayabura Kiyovu nubwo itari kugura nubwo itari gutera imyitozo nabyo by'ubwabyo bigize inkuru nibura yari kifite abantu bavuga sibyo we dushobora kumva wenda Hemedi yavuze yarakonje nawe ntunyobye uko ariko yahinduye inshingano kambe ntago akiri umufana ubu ngubu yagiye mu nshingano nshyashya nesi umuntu ukomeye ntago akiri wa muntu ubyuka mu studio ngo araje ngo kuri radiyo bamuhamaga ko bibone ubu ngubu usigaye umuhamagara kuri radiyo akakubwira Prince nzavuga ejo genda gake nzavuga ejo so Kiyovu rero yo amakuru ahari ya hafi abakinnyi bafite amezi atandatu bari kubaha amezi atatu bafite amezi atandatu ya yes y'imishahara
y'amezi atandatu wo ufite y'amezi atandatu ukina football mu Rwanda ko numva rakasta baze nk'akazi ukora maze amezi atandatu ariko baba bafite baba barabonye amarekirituma niyo mpamvu wenda bo ayo mezi atandatu bakomeza bakayapiza n'undi ntago byoroza ntago byoroza niyo rekirituma nubwo nayo iba yaje gice so rero ngo igihari nuko bari ku kubikora mu buryo bw'ubwumvikane niba ari amezi atandatu bakurimo atatu bakayakubonera imbumbe ariko ukabemerera ko atatu ugize gute uhanaguye ku buryo ki nta birego bindi bizazamo kuko ibyo bafite ntibarabivamo ukabemerera ko bigenda gutya uyanze se yakubwira ngo igendere nyine harimo biravuga ko abana batoya abakinnyi batoya bo bamaze kubyemera deje harimo ababa bashaka utwo dufaranga ariko babakinnyi bakuru bo biba bigoranye nibyo bizamo kuganira ngo nibyo cyangwa byakwanga akazamo za manzi ikindi gihari nuko ejo bundi bashishimuye iretere bishimira ko babonye lisansi yo kuzakina barayishishimuye barandika abantu barashima baravuga bati Imana ishimwe ko bamaze kwemererwa kuzakina icyiciro cya mbere kuko ubwo urumva nabyo byabwabi byari bibateye ubwoba biravugwa ko perezida mushya David yaje mu Rwanda arahari ariko nubwo ahari ntabwo aragaragara nta muntu uzi ngo ari hehe nta muntu uzi ngo ntabwo aragaragara utagaragara mu bikorwa tuzamubona ngo kabyara bari gukoresha amagroupe yabo WhatsApp kugira ngo baterateranye amafaranga aboneke turamenya kwishyura yabyo biriya bire ari amafaranga ari mu bire kuko bizagenda imyitozo imyitozo nayo ubwo ngubwo byakabaye ngombwa ko uyu ejo kuwa gatanu bagombaga gusubukura imyitozo ariko nta muntu wabonetse kugira ubu ngubu kiyovu mbega amakuru yayo nayo gusa nta kindi so turi mu kiramu ni Ayesi Kigali nayo idafite perezida idafite visi perezida idafite esi idafite abakinnyi nabo ubwo ntabahari iyo mudafite ubuyobozi ngo bukore organization bivuze ngo n'abakinnyi ubwo ntabo babahari so ubwo nayo barimo baragenda bareba uko bitindaho nta makuru nayo kandi nayo ubwo basi yaba yari ifite abafana burya ikipe ifite abafana nk'ubwo kiyova impamvu tuyivuzeho tukabona amakuru nuko yifite abantu bashobora kuvuga ushobora wenda kubona abantu mu magurupe ya WhatsApp bahuriraho hari ibyo bavuze ariko polisi abantu barakubwira bati uyu mwaka na aruna kuri kamera yaza kubwira ati polisi wowe wamubwira guti polisi nta munsi itahari ndaza kuyiha umwanya wa kabiri uyu mwaka n'umwaka washize aruna aragikura hehe urumva mubwire ko n'umwaka washize kuko nanjye nabwira ati aperi yamye ihaha na polisi nayo ikavuga iti turahari ariko nubwo iguze abanyamahanga benshi hari abantu bakubwira ko n'ubundi nta kizavamo so wowe polisi urayibona gute ya polisi rero nk'ibisanzwe n'ekipe uko aperi iguze nayo iragura irigana njye tubifata nk'aho yigana aperi niba yaguze ewa na polisi nayo iragura amafaranga arahari yo kugura abo bakinnyi ntago arayibura zose ahantu hose zirongera kuri leta ya Kamembe aho bije ituruka ni hamwe ikigega ntabwo cyaburamo amafaranga so baba bagerageje uko bashoboye kose abakinnyi si babi baguze neza pe neza cyane aba banyarwanda wenda baguze bongeyemo Christian kuri gatatu umuhaji bamwongerera amasezerano urumva nibura baguze bakoze rekirituma nziza n'abanyamahanga noneho bazanye n'abanyamahanga bari kuri leva nziza ku buryo ki wakumva ko hari ikipe ije gutanga challenge abo banyamahanga rero niho nshaka ko rero abanyamahanga bazanye hari kuri kamera uri kuvuga ko ari kuri uyu mwanya wa kabiri ibyo bintu nibyo nashakaga gusubiraho n'umwaka ushize umuntu wese yaravugaga ngo APR ifite umuntu ugiye kuyitesha umutwe nibura umwanya wa kabiri polisi ya Betty Mukajyari bazanyonezi umuzamu wa mbere wa ekipe y'igihugu y'u Burundi ukumva nyine ni ibintu mu mibare byumvikana ariko tutiteye ku bakinnyi baguze twebwe sitiri turacyari ku mutoza mutoza ni mashami mutoza nta mugongo nta kiri mutoza ni mashami n'ubundi ni wa wundi umenye mashami utamusuzugura n'umutoza ukomeye amateka mutoza watoje ekipe nasiyonali usibye uyu nguyu uhari
équipe nationale w'amavusi byuhari aho ndumurusha amateka mu bandi baje nyuma ye okay muravuga ko ari umutoza ukomeye sibyo yatoje équipe nationale tubyibuke neza ni ya équipe muri qualification zose yabaga itangahe atatu kuri 18 ya doro na wini yabagamo atatu kuri 18 nyitsinda urumva uwo niwe mutoza muri kuvuga ibi ubu ngo batwaye igikombe cy'amahoro sibyo afade yaravuze ati rwose baguhereza amasezerano n'umuntu wirirwa avuga ko udakwiriye gutoza polisi ubu ntabwo turi kumwe ntagaze umupira uwo ngo sibyo rero twe turibanda cyane abakinnyi barahari pe beza cyane ariko stili wa mutoza turagaruka ku cya fitness Serije yaragiye ndumva ariwe watozaga ekipe ya polisi yari we fitness coach wa polisi ubu bazanye uwo bita Titi wiberaga muri gym ubu ngubu fitness yabo ntabwo ariyo muri football ubu niyo niyo agiye guterura ibiremereye sibyo muri make urumva naho harimo indi shit yego wa mugani bashobora kuzajya babaterura ibiremereye cyangwa bikaba bakanaterura n'abakinnyi nka kwa kundi ya myitozo ya kera abatoza bajyaga bafata abantu tukabona barimo barabirukansa za rebero za mukika so icyo iyo nayo ni indi shit sibyo yego mu by'ukuri mashami imitoreze ye turayibona aka kanyu wakubaza ngo reba sezo yashize sibyo niba wibuka neza sezo yashize imikino 15 muri 30 polisi yarayitsinzwe yari ifite abakinnyi beza wakwibaza ngo habuze kwa mugani habuze wakwibaza ngo habuze iki habuze cyaro no kuri polisi si polisi yawe urikunda kuzakwari buriya kuza ugahe tuvuga ngo uri muri injira mu mirushanwa nubona nka Kiyovu habuze iki kigiye kubura uretse gato Kiyovu iguma kurura mu ira gahunda yari iriho yo gukomeza guhatana sibyo hari igihe twari kuzatungurwa igatwa kimwe mu bikombe cy'amahoro cyangwa cya champion yakomeza bikagera kuri ya rhythm ishobora no gutwara n'icya champion so polisi rero ni ikipe n'ubundi tudasanzwe tumenyereye icyo kintu n'umukinnyi uyigiyemo ntago atekereza shampiyona cyane so rero uyu munsi ikigaragara hari ikintu ubuyobozi bwa polisi buri kugenda guhindura mu mitwe y'abakinnyi uyu munsi niba bashobora kubona ko batwaye igikombe bakagana na n'uriya umuyobozi wa polisi nta muhoranye bakicarana nabo akaganira nabo kiriya kintu cyari cyarabuze muri polisi ni motivasiyo ikomeye rero ni motivasiyo ishobora gufasha polisi kumva ko igiye guhatana noneho ubuyobozi nabwo bwatangiye kwita kuko urabizi muri APR CDS aramanuka ukamenya ko ari ikintu kigomba kuba uriya mugabo rero nakomeza kuriya akamanuka polisi bari abakinnyi bazava muri bya bindi bazi ko polisi yari yo kujya gusaziramo bamenye ko noneho ubu ibintu bishoboka niyo mpamvu uvuga ngo ikomeje kuriya ibishobora kuzadutungura ariko nanone ubuyobozi nyine bukomeje bugatwara nk'uko bwatwaraga n'ubundi tuzakomeza tubone ya polisi mu kinyaza akavuga ati nta pressure ndiho pushing y'umuyobozi wa polisi hari ikifasha ariko polisi wika ko nta mufana igira oya turi ko iby'umufana ifite amafaranga ega ibintu by'umufana n'ose piramide yadukubise bitandatu igira banga hano football y'iki gihe tutabeshya ina amafaranga rero nubwo wabafana bari kuvuga vuga n'ukuri football y'iki gihe kwanza ni ibintu byose kwize na amafaranga ibi twivugisha ngo rero ifite umufana ni abafana nibatire kura ngo barikura amafaranga nabo ntabwo rero tuzayibona nka yareyo imyaka ibintu birimo biragenda bihinduka bikomeye pressure ituruka ku muyobozi nicyo wovuga pressure iyo umuyobozi nabwo hari icyo bwongera umuyobozi buriya ndabyibuka gasogi dukura mu gikombe cy'amahoro uriya mugabo yari yakani uriya mugabo wa gasogi ntavuze izina yamwitinye ewana yari yakanye kandi ukabibona kabisa ko hari ikintu yashyize mu bakinnyi biwe rero buriya ibintu byose biva ku buyobozi Shema Fabrice akimanuka muri AS Kigali nabonaga ko se hari ikintu iyo asohoraga amafaranga avuga ati tugura abakinnyi nabonaga hari akunyu niyo mpamvu ugenda ubona mu bikombe by'amahoro noneho bisigaye byarabaye isaranganya urumva uwashyizemo akunyu asatira APR sibyo epi giheruka ryari cy'amahoro hashize imyaka myinshi hafi itanu ngira ngo sibyo 18 gutyo pe hashize imyaka hashize ko iherutse gutwara dabo wa mugani ntabwo ntakiheruka ikikwereka rero ikipe ize igashyiramo akunyu birashoboka ariko kuri polisi wenda
arabakinye ntari kubona makuru ya umuntu bita Rutanga basavio basezerera Rutanga deja yiwe ubu yamaze kugera muri Korea Gogorira ariko ntibarumvikana barangije gusa ariko football Rwanda mwoka byaramwe yageze muri Korea aka kanya Rutanga arahananuka igwagenda gake gake imyaka yaye imyaka ariko yagiye imyaka yaragiye agiye nibasanga kiri mu rwugi yego Rutanga muri Korea Savio kugira ubu ngubu niwe kapitani ara aya aracyari mariko mbambona rimba ariko akabamo nk'umuntu ugenda nawe ntago wa mugrantsa kuhaguma ahari nk'umuntu ushobora kugenda wenda bashobora kureka nawe akagenda so rero ibyaho ahubwo umuntu numvisha arantungura ni BMW ngo bamushyize muri akipe yabo yindi imeze nka Marine na Marine yagiye muri interface ya police ya police none se si cyangwa interface so bya nabyo numva ari shit umugani w'uyu mugabo eh ni shit ari guhanana no guhanana ko bienvenue ni muramwibuka muri cyo yari muzima eh bibaho cyane niyo nico tuvuga nyine kugera muri police uba wamaze kugera muri comfort zone rimwe na rimwe ugahita no gukora ukadamarara gukora icyo vuya kubitwaga nk'amezi biradahembwa ariko akavuga ati kaje gukina zahavinge mu kipe bura motivation ya mbere ni ukuvuga okay ntago nahembwa ariko kanyine wenda mbone ko naza cyane none wowe nibura nzahemba police tuyivaho reka challenging uriya mugabo uri kuri kamera nizihe elema nibura mbire eshatu cyangwa ushaka wumva zafasha police kugera ngende kureba ko wenda APR mufana wayo yaza akakubwira 10 abanyamahanga 10 baje kureba Ani Elijah na Peter Agbavor. Uri kubabona hari? Yeah. Eh? Mbabara umbwiye defense nyine ishobora kuzagira. Eh. Iyo defense igomba kuba peza ikabafunga 90 karanje. Sibyo? Nkareba uriya muhungu uvuye muri Kivunda mwemera mu Burundi we. Kirongozi. Hamura mu ruhande rumwe. Yego. Hagira undi ruhande buriya nindera. Abandi sindi kuwamenya cyane. Nkareba muhajiri nyine bisanzwe, sibyo? Eh, nkareba Mbedi. Sibyo harya bidara cyahari arahari cyane hari diro yararimo buze kujya muri Simba ariko batangaza offensively ndumva ari bazima defense abangwa bameze defense nayo baraguze ariko bo ntitubazi ntitubazi cyane defense urumva Samuel azaba yaragarutse ariko Samuel burya si kandi ndumva bazanye umudefenseri hari umuntu bafite mu Nigeria w'umudefenseri ya uko byase kose bizaba biraho ariko nje nubundi ntacyo niteze kidasanzwe kuri police police ishobora gutuma haba competition sibyo yewe ibyo ndabyemera oya n'igikombe ntiyakiburamo mu cyamahoro cyane cyane kuko yo kuresista iriya mikino biragorana kubera ko karaka discipline n'ubu muri police ntibarakajera cyane makiwacu none wacu muri apeli ho aho bitandukanye n'abandi none ubu ngubu nta munyarwanda uzongera kurya niyo mahiri niyo ngewe numva umukinyi w'umunyarwanda mu raperu nubwo wenda narimbihutishije yarakwiye kwishimira ko yabonye umunyamahanga urabona niba umwanya uri abantu batatu uwo mukinyi azaryama nago waryama reka tunyanyagire tugire muri Lyon okay Lyon yo ikipe y'abanyarwanda ikipe y'Imana ikipe y'igikundiro ni ikipe y'ibintu byabo kana abaze tugasiganira aruna ari kumbwira ati nta ikipe y'Imana iba n'utubyinirira abanyarwanda bako kuko zose ni ntayo zose ni z'abanyarwanda n'utubyinirira bite nuko biyumva ubwo umufana ntabwo wamureka ntabwo wabimubuze umufana we ni umufana amaraga mutima ye arayasohora kandi ntabwo wa ikipe yarabandi rero iri gukina imikino ya gishuti no kwakira abakinyi bashyashya Lyon cacambo udukubite mucambuzi kamire urabona bimeze bite next season Lyon bavuga ko umwaka ushize ntibyagenze neza yego yabaye akabiri nibyo ariko cyatse abantu bavuga imyaka ishize uko imyaka ishize yose yego kuko rayo ne ni ikipe y'ibikombe nk'ayo ni ikipe y'ibikombe yakabaye ifite ibikombe igomba mbega isabwe kuba iri gukina pe iri mwirushanwa neza niba ari shampiyona APR yatsinze twe nidutsine twe turayinyuraho mu cy'amahoro nitwe ntago baragayitse cyane mu cy'amahoro baragayitse Bugesera arere tu nta kintu ikoze no kugayika bira no kugayika yatsinzwe izuba ku manywa yihabwa so rero Lyon twavuga ko uyu mwaka yaraguze nayo yagiye ku isoko ntago yo yazanye abanyamahanga benshi cyane nk'abo police yazanye cyangwa APR ndumva barashizemo abanyamahanga baturutse muri shampiyona zo hanze turetse abari muri shampiyona n'ubundi y'u Rwanda ndumva basiye muri aya musore witwa Prince Eranga
bashyiramo abanyamakuru ujye udufasha muri analyse hano bo kuri Radio Salus ari kutubwira ngo reyo iri kwishima aho yishyikira ikamemo no kwishima aho yishyikira none kazatanga competition kuri APRFC iri kumanura ibisuka aha ruko competition izava bano bakinyi bari basanzwe hano mu Rwanda uba Paplay niba yarabashe kubona ibitego 11 ari mu magaro aje akabona ibitego 10 kuko season ishize muri reyo ndumva bare niwe watsinze ibitego byinshi yarafite 9 nako byarenga 9 bararacyahari nawe nabo nibindi umuri papure arono kuri kamera arakubwira ati hari igihe umukinyi abatarutse tape takagira kuri akabaje muri ya kipe y'igitutu basanga nibise bikunda ibyo bintu biba kubakinyi b'abanyarwanda papure nubundi yavuye mu Burundi ari umukinyi aba yaturutse wabo naba hasara cyakora abarundi nabakunda ya yaturutse wabo nubundi asanzwe ari umukinyi bo kuza mu magaju abarinzira kuko bose ntago bazira muri reyi cyari muri no muri police cyangwa baza nyine hari usanga ricaravuye muri muhazi bivuze ngo bagenda bagabangana amakipe wo kwisanga muri ekipe ntoyo uvuye mu Burundi ariko nubundi arizanze intego ari imwe ari kuzazamuka nzakira muri reyo ejo police nzayijyamo gutyo gutyo so rero Rayon Sports bafite match ya Gishuti Kamemo nibwo bagiye gutangira ama match amikare so rero navuga ko reyo ihagaze neza ntabwo noneho baguze neza pana bya bindi twavugaga ngo barabapfunyitse bakazana ba basore babandi bamabonsa twajyaga tuvuga ngo hari abantu bajyaga baserereza cyane ayo nkunda guserereza bavugaga ngo kubera baje mu gihe bari bari gukorana amasezerano na ba bantu bacuruza imigati ayo mwifu kumurera kumerera nabi wa muntu turaziranye cyane bari abasore baje muri icyo gihe ku buryo kiba ribaga umusore w'iponzi ukavuga ati ashobora kuzajya wenda ponza so ubu noneho ntabwo ariko baguze baguze abakinnyi nibura bazwi abari muri shampiyona ni abakinnyi bafite urwego bari bariho n'abaturutse hanze nibura ni umukinnyi nk'aho wabaye muri Senegal basanzwe harimo Muhire Kevin harimo aba ba sefu baje ari abakinnyi basanzwe Paplay yitwa dusanzwe tumuzi kugura umuzamu uvuye mu magaju ubu yafashe sezo yose wari umuzi kuzana Richard uvuye muri Muhazi uba wari usanzwe umuzi ndumva uyu mwaka noneho nibura ntabwo nyine izatanga ibihambaye kuri Apple yaguze yo kuri ruriya rwego turi kwibonaho muri ko ntabwo twavuga ko izaba kuri level ya Apple kuko Apple yo turebye noneho ibyo iri gukora yego ntabwo wahita uvuga ko reyo izatanga challenge ikomeye ashobora kutazongera ngo abe amanota 10 ariko ashobora kugabanuka gusa byo kuvuga ngo izaza ngo bakine ngo igikombe byo biragoranye cyane yabigoranye cyane so reka dukomereze kuri epi epio ibyiri gukora birivugira muri Tanzania nta kasa mutwe epiara imanu y'abanyamahanga bari kugera muri 78 yari ifite abandi 6 barimo bari aho ngaho ikaba imaze imyaka hafi 5 itwara shampiyona reka mbanze mubaze ikibazo cya mbere ntubona ko ari esheke kuri football nyarwanda noneho urumva abizanye n'ibisuka bisobanuye ko nk'uko bivuze za Rayon na za polisi gutanga challenge bizagorana ntabwo ari esheke kuri football nyarwanda ese pe Rayon ntizakina ok nanjye gukoresha terime ngo wenda kwikinisha ariko nsanze wenda atari yo ntabwo donc ntabwo bizaba ikibazo kuri yo kuko guhaha ugateka iwawe mu baturanyi ntakiriyo urumva atari ikibazo yego so njyewe nta kibazo mbonamo na kimwe sibyo ahubwo byaba byiza baje bakagaragaza noneho urwego rwa shampiyona kwa kundi twajyaga wenda nk'ejo bundi bapakiye nk'agakipe 8 biragoye hano mu Rwanda kubona ikipe yatsinze indi ibitego 6 ntabwo ari ibintu bipfa kugaragara biragoye kubona ikipe yatsinzwe ibitego 5 biba ari 3-2 kimwe ku busa nibura abo bati bari abakinnyi turi kubona kuriya baje bagafata nka ekipe bakayitsinda ibitego 8 bagafata indi bakikubita 6 yego ako kanya hari ibindi bintu batekereza zakwitekereza sibyo ntabwo twavuga ngo bazatuma ngo izatuma ngo shampiyona wenda hari ikintu kidasanzwe kigiye ko ntacyo sibyo nkuko bari abanyarwanda bari muri APR bagomba guhatana kugira ngo babone umwanya kuri bari abanyamahanga niko nandi ma equipe nayo kugira ngo ube umukinnyi mwiza uzagurwa na APR niba uri umudefense
biragusaba gufunga bana bataka ba pere waguze gukina yeah sure urumva aho ngaho ya ekipe wakinagamo imbaraga zazamutse niba uri umwataka muri tuvuka vuga wenda ugiye kugenda gutya wenda unyure muri ya mediane ugiye gusaba imipira inyuma ufatira ya mediane yice mugende utsinde kamemo uzaba wagaragaye neza rero ntabwo navuga ko hari ikintu kidasanzwe kigiye kuba nandi makipe twabonye ko yaguze neza polisi yaguze abakinnyi ifite ntacyo batwaye iyo mukura yongeyemo abakinnyi kugira baze batange challenge wenda Kiyovu ntabwo turi buyiteho cyane cyangwa AS Kigali ariko nibura ntabwo twavuga ngo ibintu bigiye kuba bibi so tumaze rero kuvuga ku makipe hafi ya yose azakina Rwanda Premier League ayo makipe tuyavuzeho tugerageje kunyura mu makuru donc ayavugwamo so wowe vava mu sportif umukunzi wa football ugiye kugerageza kuntondekera kubona uko shampiyona yazarangira ayibona bari mu bigori ari shaka yes yazajya mu kiciro cya kabiri naya yego so njyewe prediction yanjye irasubiza ya ekipe yaje ntabwo bise nkore byihuse bidasaba imibare myinshi prediction yanjye irasubiza y'amakipe yaje ntabwo waba wihuse se kuko nari mugiye kuvuga ngo ntibaratangira imyitozo ataratangira imyitozo ni menshi ibyo by'ubwabyo nabyo birayasubiza nibura yo nubwo turavuga Bugesera ntiratangira imyitozo ariko nibura yo muri ya myitozo bazatangira harimo abakinnyi nibura icumi ihari basanzwe bazi uko bikinwa yego yego bitandukanye na bariya harabo bazamukaye mu kiciro cya kabiri bagiye gukina division ya mbere ku nshuro ya mbere urumva rero bitandukanye n'izo ekipe zindi ubwo gera 14 13 15 uzitaye mu bigo izo zo nzize yo noneho ndahita ngaruka imbere nuko izo zari zibangutse cyane yego zo zari so noneho mwaza aperi gutwara igikombe byo nurucabana muri beti ndumva bashatse igikombe cyose bashyiraho so rero ndumva muri betting nta muntu wayishyiraho ibikubo binini cyane bagomba kwishyira kuri zero n'ibice zero igikombe cyo birirayikire cyane ngo igomba kugitwara kamemo umwanya wa kabiri ni Rayon kamemo nk'uko n'ubundi ubwashize byagenze rigomba kuba iya kabiri nta challenge nini izaba yatanze kuri APR uko mbibona yego ariko okay challenge mvuga yamanota azagabanuka ariko nubundi ntibizabuza APR gutwara igikombe gatatu ku mwanya wa gatatu rero ni polisi ya yarona kuri kabiri polisi rero bene ikigusetsa ntabwo yashyira ku mwanya wa gatatu ugashyiraho ya kabiri si igitangaza ko noneho yaba niyo munani si igihe mashamaki igihe tugifite mashami hari polisi ntabwo yishyira ku mwanya wa gatatu mashami ko numva wakaragura wa mugabo mashami niwe mutoza na nta kwicara ngo mvuge ngo yaje gutoza duhangaye ngo yarinye 11 ngo turahange niwe wamuzanira Lionel Messi na Ronaldo niyo bose agashyiramo nta kintu twakwitega so rero umwanya wa gatatu ngiye ndahabona Mukura ubwo wenda mujye kuvuga ngo hajemo akubufana ntagara kubufana Mukura aguze abakinnyi Musanze se yari ufite Musanze uraza kwisanga arayishyize ku myanya ya 8 ya 7 ubundi se ubu ndashatse ntiyakora nk'eshanu gusa inyuma iriya myanya hari abantu baba barayifashe bonyine hari imyanya yamaze kuvaho hagasogera ukuntu idahindagurika cyane urumva Musanze iyo yamaze kuvamo deja muri ya muri eshanu wari umaze muri eshanu APR Rayon hazi ko mukora ya gatatu Kiyovu bigenda gute yo na AS Kigali zishaka ntabwo ndi kubona ngo muhaze wa polisi ntiri muri eshanu za mbere wapi polisi n'ubundi irisanga gatandatu karindwi izashakamo umwanya izishakira umwanya mwaho ngaho uko muribuka akantu gato ya AS Kigali twagiye kurangiza faze ale Fabrice ataraza iri kumanuka niba mubyibuka neza sure ariko yaraje polisi wabonye AS Kigali wabonye uko iboostinga kubitaratangira imyitozo Fabrice aka kanya afite ubushobozi bwo kuza agahita abikorera rimwe byose wenda mu biganiro bagirana niba mwinginga bikagenda neza n'umujyi ashobora kuza n'icyumweru kimwe agashyiramo amafaranga AS Kigali kazi imbere sure Kiyovu na ekipe nini
ikipe nini ifite abantu kubidafite amafaranga kakanya kubiri mu bibazo niri kugura nta myitozo ntaki yego ariko byange bikunde igomba kuza mu myanya 5 ya mbere Musanze rero twavugaga ngo iza ntabwo byashoboka ko yagaruka miji bura twafataga miji nka hariwe mutoza wa Musanze dejambaze kujya muri muhazi bivuze ngo Musanze yararindimutse yasubiye hehe muri ya myanya ka Drogba vava miji ntabwo yakinaga Ukiyumva ko kuva muri Musanze kwa Migi bivuze ko igomba gusubira inyuma. Byonyine ukurikiranye impamvu zatumye Migi ava muri Musanze. Wahita wumva ko Musanze yasigaye isenyutse. Nubwumvikane buke bwari burimo. Ntagara kuvuga ngo Muhazi yageze amafaranga menshi cyane yo guhemba Migi kurusha Trump. Ni instabilité ni ibintu byibereye aha ni ibintu byibereye muri abo badrogoba muri abo bande by'utuntu twakata gutyo so rero Musanze icyo yakoze nayo nta abanyamahanga benshi yaguze cyakorejo hari abakinnyi nka bagera muri bane yongereye amasezerano imyaka 2 ngo ni batandatu aho ngo bari kugenda biyongera ariko baba byari biri offshore yari Ndoye Valère hakazamo Gasongo harimo Salomon Adeyinka hakabamo ntari Steven abo nibo yagize gute nibo yamaze kuba yongerera amasezerano biro official wenda nabandi baragenda bazi urumva impamvu bari kubongera amasezerano nuko nta bandi bahari nari nibagiye na mbogamize nayo yongera amasezerano bivuze ngo impamvu bari kongerera bo ngaba amasezerano nuko ari bo bahari ntago Gasongo ari umukinnyi w'umuhatari wenda abirambyemo ariko nta wakaba ushaka undi noneho kugira ngo ugume kuri ya level wagashatse undi murenze noneho bijyane na ya equipe yandi yaguze Valère we ni myiza mbogamizi ni myiza ntari bikumwongerera amasezerano so kutakaza n'umuzamu ugize gute ukazi ariko impamvu ntari biyahagumye nuko nyine nta wundi bushobozi bwo bafite bwo kuza n'umurenze Adeyinka nawe ndumva hamaze igihe n'umukinnyi myiza kamemu so Musanze yo yamaze kuvamo deja biriya nibyo abindi biza bitungurana nka kwa kundi twabonye Espoir yagize finali y'icyamahoro Muhanga yigeze ibikora nibyo bintu biza bitunguranye utakwitega ko umwaka ukurikira birongera kubaho sereka rero dushimira abantu tunizera ko buriya next season champion izaryoha kuko of course haracyari ibyo biri kuvugwa ko abanyamahanga bagiye kwiyongera bariyongera cyane ibyo biri like bave kuri kuri batandatu bajye ku munani ndetse n'abane bari kuri Fed match hajyeho 12 hajyeho 12 12 bajye kuri Fed match so byanga byakunda hari akantu kagomba kuzamuka muri championnat y'u Rwanda uzajya gitwara buri azaba yagikoreye championnat y'umwaka irabikomeye irabikaze wenda hari ekip hari akantu gato tutigeze dukora amagaju yarangije sezishize neza bigiriye muri gahunda yo kugurisha baguze bafite umubitsa mworo umuhari umutoza uri guhuza n'ubuyobozi ku buryo ki urebye abandi bakinnyi bazanye no kuvuga umukinnyi yasohokaga asohoka ku kanya hinjiye bagurishije paplay wenda miliyoni 8 bazanye undi mukongomani wa miliyoni yarabikunze karabitse bazinga bagurishije Rukundo apana apashya w'umuzamu bahise bazana undi ako kanya ntabwo bo ba umukinnyi yasohokaga hazo ndi gakundira ko charismatic na social media zako kujya barakiza zirakora rwose ndazikunda rero ni equipe twavuga ko ntago tuyitegereje kwibitangaza bindi ariko nkuko n'umwaka ushize bajyaga gukina tukavuga ngo amagaju agiye gukina na Rayon ntago rigiye kugenda yikandagira amagaju agiye gukina na ekipe wenda iri gushaka amanota ntago bari buyatange so amagaju nayo na ekipe izaba ari nziza yubatse neza kuko bafite umwuka umwe bava haracyari iminsi rero kugira ngo shampiyona y'u Rwanda izabe itangira wowe turi kumwe tuzatuganira football kenshi abantu bazakubona inshuro nyinshi angaha ku Rugero TV mu kiganiro cyacu Inshundura Sports Show so bava reka ngushimire wakoze cyane reko mwakoze kunyakira kandi muranakoze kumbwira ko tuzabana cyane tuzajya tubana kenshi cyane kabisa dushimire abakunzi ba Rugero TV ahubwo si buki cyumweru si ugiye kuba ahari umwanya munini ubwo namwakiriye bamuhaye ikaze mu kino cyumweru gitaha papa yagiye kujya mu zindi nshingano ariko ntabwo uzatinda So reka tubashimire abakunzi ba Rugero TV abakunzi b'ikiganiro Inshundura Sports Shop ndetse n'ibindi biganiro muri rusange bica kuri ino YouTube channel turabashimiye tubasabe subscribe like share na comment ubundi
hashye abana banje ibyo bintu by'ingenzi rwose tugomba kwibutsa tugomba kwibutsa kugira ngo turebe abagwana so dushimire nuri ya mugabo uri kuri kamera yego cyane rwose ari mabaye yakoze akazi gakomeye barabizi nge ndi Eric Loni papa kai yego it is what it is so papa mwakoze cyane naho ubutaha yego